Basuhuza abakunzi ba cano yacu bishya byiza. Uyu mwanya tujye kubagezaho inkuru yacu. Iyo nkuru nzamuyikurikirana umunsi ku wundi. Inkuru ni y'abakobwa babiri b'impanga bisanze mu rukundo n'umusore umwe. Aho hari umusore nawe yisanze mu rukundo ubugira kabiri n'abavandimwe. Burya babivuze ukuri, isano risumba byose kandi isano ni umuhuza wa byose. Linda na Amanda bari abakobwa babiri b'impanga, gusa barasaga cyane ntawabashaga kubatandukanya. Linda yari umukobwa urangwa n'ishyaka cyane ndetse yari umunyakavuyo. Naho Amanda we yari umukobwa w'umunyabwenge ndetse yaritondaga cyane. Abo bakobwa babiri bari batandukanye mu mico yabo. Linda na Amanda barerwaga n'umubyeyi wabo umwe ariwe mama wabo. Iteka yahoraga barwanira ishyaka mu byo yakoraga byose. Igihe cyarageze Linda na Amanda baza gutsinda, batsinda ku manota ari hejuru cyane. Linda na Amanda boherejwe kujya kwiga mu kigo gikomeye. Muri icyo kigo higagamo umusore witwa Kevin. Kevin yari umusore utagira uko asa kandi yari umunyabwenge. Ibyo yakoraga byose ntawamuhigaga mu kigo cyabo. Kevin bamwitaga King kuko papa we niwe wari umukuru w'icyo kigo kandi Kevin baramukundaga cyane. Linda akigera mu kigo yahise ajya kureba aho bakiniraga basketball cyane ko yayikundaga. Yasanze aho bari bari kwitoreza abari bari aho ngaho bose bari bari gufana King ariwe Kevin. King yakinnye nabi arangije baro arayishuta ikubita imbere ya Linda. Linda arahaguruka arayitora. Linda arayifashe arangije arashuta abayiteye muri paniye. Abari abo bose baratunguwe, batunguwe no kubona uwo mukobwa utsindiye igitego hanze y'ikibuga. Bose batangiye kumwitegereza, naho King we byaramutunguye cyane. Nuko King araza aramwegera, aramubaza ati: wa mukobwa urantunguye cyane. Ikigaragara cyo ushobora kuba uri mushya muri iki kigo, ko ntabwo nsanzwe nkuzi. Yego, nitwa Linda. None amakuru yawe, wiga mu wa kangahe, waje gutangira ryari, ko nasanzwe nkuzi? Ndi mushya muri iki kigo nibwo naje uyu munsi. Kubera nkunda gukina basket cyane, niyo mpamvu nabashije guhita nza kureba hano ngaho uburyo mwitoza. Gusa nanjye nishimiye kubabona. Ok, ni byiza. Ndabanyita Kevin, ariko amazina nzwiho cyane mu kigo ni King. Icyo nagusaba, uko mbonye ari umuhanga cyane, nagusabaga ko waza mu ikipe yanjye tubifatanya gukina. Kazi yangu nanisaidia, ninayo mambo mwitapigilia, utakora na kaje uryamiruzaura. Kevin yabaye nk'uworosora ngo abyukaga kuko Linda yari yamukunze cyane. Linda yaremeye nakuzuyaza kuko ibyishimo byari byamurenze, nayo yari yakunze uburyo uwo musore yakinaga. Iminsi yari isunitse, nuko Linda akomeza gukurikirana imikino cyane, yibagirwa kwiga. Amanda yarabibonye biramubabaza, umunsi umwe yegera umuvandimwe we, aramubaza ati: Linda muvandimwe wanjye, ko mbona wahindutse cyane, kuki wirengagiza kwiga kandi ari byo byatuzanye? Linda nawe aramusubiza ati: Amanda, nakubeshye, mfite umusore nakunze, ndamukunda cyane ku buryo ntakibasha no kwiga. Gusa nzajya nanjye nkora uko nshoboye, ariko burya gukina niho duhurira, niyo mahirwe menshi mba mfite yo guhura nawe. Amanda byaramubabaje, gusa nawe nta kindi yari gukora. Nyuma y'iminsi mike Amanda yagiye muri library gusoma ibitabo, gusa yaje guhuriramo na King, maze King agira ngo ni Linda. King yaje gukinisha Linda nk'uko bisanzwe, kuko Linda yari umukobwa w'umunyakavuyo cyane, ariko King biramuyobera kuko yabonaga uwo mukobwa atuje. King byaramutunguye cyane kubona Amanda we yacecetse. Amanda we yamufashe nk'aho yasaze, arangije aramuhunga. King byaramubabaje, ariko ntiyabitindaho, atekereza ko wenda yanze ko amuderanje. Nyuma Linda na King baje guhurira ku kibuga, maze King yegera Linda aramubaza ati: Linda, kuki twahuriye muri library ukanca amazi? Linda yarasetse cyane, arangije agira ngo King ari kwijijisha, aramubwira ati: King, ntukijijishe, si ugushatse kuvuga ko? Maze King nawe aramusubiza ati: Okay,
kumva uri kubyihakana cyane, reka tubyihorere nta kibazo. Kideko nanjye naje uko nge kubereka kuri byinshi bazo zo mutima nasize wasize unjyanye hirya bro babarira wumve ukuntu naje kwica flow. Nuko Linda na King bagiye gukomeza imyitozo, nyamara Linda yari azi ko King abizi ko afite imanga akaba yari ari kwijijisha, ariko King we mu bigaragara byo ntabwo yari abizi. Nyuma Amanda yaje gukomeza kugira amatsiko y'umusore watwaye umutima umuvandimwe we, arangije asaba umukobwa witwa Gisela wari inshuti we bahuriye aho ngaho ku ishuri kumuherekeza ku kibuga. Bakigera ku kibuga ikipe y'abarinda bari bayijyanye mu myitozo kuko abakobwa bitoza gukwabo. Akihagera King yateruye baro ayikubita nabi arangije ayikubita Amanda. Amanda yarunamye n'agahinda kenshi kuko yari amubabaje. Nk'aho King yaje amusaba imbabazi, King yaje amubwira nabi aramutuka cyane, abari abo bose bakajya bakomera. Amanda yubuye umutwe arangije aramubwira ati, guca bugufi no kubaha ni intsinzi muri byose, ari njyewe nawe ninde ukwiye gusaba undi imbabazi, gusa ku bwanjye umbabarire. Amanda yahise yigendera, nuko King asigara aho ngaho ababaye cyane. Ntiyabashije kureba mu maso w'uwo mukobwa ubashe kumubwira ayo magambo akomeye gutyo, gusa yagize inkomanga ku mutima azirikana n'agakomo uwo mukobwa yari yambaye ku kuboko k'umutuku. Abari aho bose baratunguwe kuko batunguwe no kubona uwo mukobwa usubije King, kandi King bari bazi ko ari umuntu utavugirwamo. King yakomeje gutekereza kuri ya magambo wa mukobwa yamubwiye. Nuko aho Linda yari ari, inkuru yahise imugeraho ko hari umukobwa uciye amazi King. Linda yazamutse kureba King asanga King yababaye cyane, yamubajije icyo yabaye maze King yanga kumuvugisha. Linda yarababaye cyane kuko yakundaga King bitavugwa. Linda yaratashye ariko ataha ababaye, naho Amanda yaratashye yababaye. Buri umwe wese yifuzaga kubwira umuvandimwe we icyamubabaje, maze Linda agihura na Amanda aba aramubwiye ati, Amanda hari umukobwa wasebeje King, yamubabaje cyane kuko nabonye King yababaye, gusa uwo mukobwa nindamuka mumenye nazanyira nzamwihoreraho cyane. Amanda acyumva ayo magambo umuvandimwe wavuze ahita amenya ko ari we wababaje King, ahita amenya ko burya wa muhungu wamubangamiye ari we King yari afite amatsiko yo kumenya. Amanda yanze kwirirwa abwira umuvandimwe we maze arituriza aramwihorera. Ese mama, Linda naramuka amenye ko ari Amanda wabangamiye King koko azamwihoreraho? Nawe ubutaha mu gice gikurikira.